mbonye ubwo buzima nzabupfiramo nkapfurufuru birwagashinyaguro mfata icyemezo cyo kwiyahura none nanze gupfa njye kwiyahura mu modoka kubera ubuzima ubwo rero nibwo buzima ndabasabye ubuzima mbayemo ntago ari bwiza nato ntago bunshimishije nawe nkuri kinyo ntago bwagushimisha ndagusabye ngo mfashe ndakwingenze nange kubivuga ngo ndagusabye udutere inkunga udufata amaboko ubuzima bujye buhinduka bikaba bwiza ntago ariko buzahora yego iyabanye natwe muri Egiputa ingabo za farao zituri inyuma ikaturinda gukorwa n'isoni nabiriya badutega ntibizadufata kuko imana idukunda tuzabisimbuka fata inkoni nkwereka ibindushya reka twongere tubasuhuze bakunzi bacu bakunzi ba Hembura TV uyu munsi twanyarukiye mu karere ka Gasabo ni mu ngengero z'umujyi wa Kigali ni mu murenge wa Jabana ni mudugudu wa Kitega noneho akagari nakabwera mvura twagiye gusura umukozi w'Imana umuhanzi uririmba indirimbo z'Imana ngo fata inkoni nkwereke ibindushya mukanya arabatwibwira twamusuye mu rugo n'umuryango we mukanya kandi turakomeza tuganira Imana ibahe umugisha tubahaye ikaze kandi murakoze kubwiye ikaze muduhaye kadusuhuze abadukurikiye kuri kamera zanyu nitwa Mwizerwa Jean Baptiste nkuko babivuze turi mu murenge wa Jabana umudugudu wa Gitega akagari kabwera mvura nkuko bisanzwe ndumanza uririmba indirimbo za gospel music so bwa mbere abantu banyumvishe ariko ndashaka kubasobanurira bihagije kugira ngo mubashe kunsobanukirwa no kumenya mbere yo kutujya mu buhanzi bwanjye njyewe mbere yuko ndirimba nabaye muri Ruhurura imyaka ibiri mbere yuko nyimba muri Ruhurura nabwo nari mvuye mu kazi ko mu rugo nkozemo imyaka itandatu navuye mu rugo iwacu mfite imyaka cumi n'ibiri so ko ntafite ababyeyi ahubwo ni kwa kundi umubyeyi abyara umwana akumva amaraso yewe ntagakorana n'uwo mwana akamwirukana mfata icyemezo yuko rero aho kugira ngo nzapfire mu rugo kubera ubuzima bwari buhari butari bwiza nza muri Kigali naje Kigali mfite imyaka cumi n'ibiri ubu ngubu ndi kukabaka mu myaka 28 urumva ko hacimo igihe kirekire ndi muri Kigali ubwo ubuzima bwaje kuba bubi mbubamo ndabwihanganira Imana ikomeza kubana nanjye ikomeza kundinda ari naho nageze nkajya mvoma amazi mvomera abaturage ku munsi nkajya mvoma iboni 50 nabwo narikodesherezaga nabaga mu nzu y'ibihumbi bitatu nabwo kubona ayo mafaranga akaba ari ikibazo kuvoma iboni 50 ku munsi n'izindi mvune nabwo nago byaje kumpira byaje kuba ngombwa yuko nabyo mbireka nyubaka akazi ko mu buyede nabwo mu buyede murabiza amafaranga bahemba ntagarenze bibiri nabwo amafaranga ntagaboneka neza n'ubuyede ntiboneka neza nabwo akazi karanga mfata icyemezo cy'uko nasubire muhira aho mvuka mageze banyamaganira kure baravuga ati reka tuweho uri w'i Kigali ntabwo tugufite mubona byaye ntabwo urimo hanyuma ndavuga ati rero nimba mama wambyaye avuga ko atambyaye imana yo niyo izi ubuzima bwanjye ngaruka muri Kigali gutyo mfata icyemezo cy'uko nazasubirayo noneho naje kujya ku rusengero rumwe kuri paruwasi ya Gihogwe ni naho nsengera haza umugabo witwa Teo bose babireba aje kuririmba yaririmbye indirimbo yitwa ngo uri umubyeyi iyi ndirimbo yarayiririmbye iramfasha ndanayikunda cyane kuko hari ubuzima narimbayemo butari bwiza ndebye ikuntu taririmba ngo Imana ni umubyeyi nanjye nibutse uko banyanze ntekereze yuko mba mu ishyamba ariho ndara aribwo buzima mbayemo ndavuga take reka nimukira mu rusengero mbonye ko ari Imana iba isaha n'isaha nanjye zansura amateka ubuzima bwanjye ahinduke nabwo nago naje kwita mbigiramo amahirwe ubuzima bwakomeje kuba bubi nkabura icyo kurya umudamu umwe arandebangirira impuhwe aravuga ati ujye uza kurya mu rugo kugira ngo inzara itazakwica
kandi ubwo mudamu nabwo twabonanye mara icyumweru ntajya ari abantu bavuga ko bidashoboka birashoboka kuko byambayeho nge ndabizi neza hanyuma ubwo buzima mbubamo gutyo ndi hano mu ishyambishiro hari abagabo bahaje kwasengera nabo nshaka kubavuga barareba ubuzima mbayemo kuntu njyama ku rutare ariho mazemo amezi atandatu bajya kunkorera ubuvugizi kuri urwo rusengero nababwiye icyo gihe bitanze ibihumbi bitanu n'amafaranga mirongo itanu umudamu umwe arareba aravati ntago ayo mafaranga atunga umuntu bahanze aravati ni mumume njye kuba namufasha namara gukura azishakishiriza agiye kuba kuri umudamu kimisagara mbayo igihe kitari gitoya igihe kigeze aravati rero umaje gukura rekuzareba uburyo kimushakira akazi hanyuma tureko nabaziteza imbere ubundi yongera nshakira kandi kazi sibamenika akazi ko mu rugo hari abantu bakoresha abakozi ntibabagire impuhwe nabo umukozi yabyica nimba umuhembe ibihumbi bitanu yamena nka teremusi atanabishakaga ukayimukata yenda teremusi igura nk'ibihumbi umunani umuhemba bitanu umva azakora amezi abiri uzamuhemba ibihumbi bibiri ni ukuri ubwo buzima nabwo mbuba mumbona nta bushobora mpitamo gusubira mu kiraro ariho handi nababwiye ngo nabayemo imyaka ibiri ubuzima buranga burananira mbonye ubwo buzima nzabupfiramo nkapfurupfuru birwagashinyaguro mfata icyemezo cyo kwiyahura kubera ubuzima bwaramaje kunanira njyewe ari abantu bavuga ngo umuti w'imbeba ngo ntabwo wica urica ntazagira ubikinisha ngo awunywe njye narawunywese napfa ariko uwo nubikinisha ukawunywa uzapfa narawunyweye rwose nagira ikintu mba noneho nanze gupfa njya kwiyahura mu modoka kubera ubuzima abantu baza kwibaza ngo ni iki cyanaga kwiyahura mama mbyara we yarambwiye ngo sinakubyaye naragutoraguye kubera kunda akanyangira icyo gusa ndabyakira ndabyihorera ndabata ke Imana ifite ikintu izambeshaho ubwo buzima mbona bumbayeho karande ndabata Imana nshoboza umfatira amaboko ubuzima burananiye ni kwa kuyoboka inzira y'urusengero nkajya mu rusengero nkurikiyeyo umuziki nagenda umuhanzi akaririmba nkamufasha akaririmba njye nkabyina akaririmba njye nkabyina hanyuma nza kubigeramo amahirwe abahanzi bamwe na bamwe akajya bamfata bakangena mu biterane ubumaye igihumbi ubumaye magana atanu kugira ngo mbone icyo kurya hari n'abangaga kuyampa sinatinya kubivuga nimba hari n'abandi bagihari nabo bagira impuhwe kuko hari umunyarwanda avuze ngo uvuga batarabona ubuzima bw'inzara ni hatari ubwo buzima bwo mu rusengero n'abahanzi njye kubabyina mu ndirimbo zabo bunaniye nabwo mfata icyemezo cyo kwiga ubwenge bw'ukuntu natungwa n'irangamuntu yanjye irangamuntu narayifashe nkajyana kuri butike irangamuntu y'ingi igihugu cy'u Rwanda batanga ubwene gihugu nkayiha umuntu ucuruza nka butike nkabuti mpigihumbi ejo nzakikuzanira umusigira irangamuntu akayifata nkagenda cya gihumbi nka kirya cyashira nkagenda habwa undi muti mpa bibiri nkuzanira irangamuntu akabima hanyuma nkagenda nkishyira wa muntu w'igihumbi nkasengana ikindi gihumbi yarangamuntu nkayimura indangamuntu intunga amezi atatu nabwo mbona ngeze mu mafaranga menshi ubutambo nta muntu uzongera kuyama ndabireka ntangiye kuzana ntoragura ibyo byo muri pobera abantu bataye ubwo hari nko muhe mwaka byari 2012 hanyuma nkajya mbitoragura sinzabyibagirwa nigeze gutoragura ubugari buri hindodo mbusa tembona harimo indodo umva busharira wa mugabo we busharira ndabati ntakundi nyine nimba arimo ibyinshi abiye nyica ariko ndaburya umunsi njye amahirwe ndarokoka nta kintu bwantwaye umunsi nawe uba urirenze dukomeje ku buzima bwanjye butari bwiza na hato na n'uyu munsi ndacyaburimo abantu batumva yuko yenda nabuvuyemo buracyahari naje kugira amahirwe yuko niyumvishemo impano yo kuririmba niko gutekereza ko najya ndirimba nandika indirimbo nahere ku ndirimbo yitwa ngo nkingiriza Imana ntibambone hari abantu bajya bibaza ngo kuki narimbye ngo Imana nkingirize ntibambone ni iyihe mpamvu yego icy'abantu batakubonamo ni kimana ikubitsemo
icy'abantu bataguteezemo n'ikimani kubitsemo umusozi w'igisuzuguriro zawuvaho nabwo uzahora uri iciro ry'imigani nyingirizamana ntibambone nyingirizamana ntibambone nyingirizamana ntibambone nyingirizamana ntibambone nyingirizamana ntibambone. Impamvu navuze ngo Imana inkingirize ntibambone, nabaga mu ishyamba ry'ishiro, umuhanzi yaririmba nkanakumva injyana ari kuririmba nayo ibyina bigakunda nkagenda nkamufasha. Bamwe tugira mu rusengero ntari buvuge bakahita baza kumfata ngo ndi kubyinira abadayimoni, nabyo bikambera igikomere. Bati Imana uzankingirize nimba bambonamo abadayimoni ntabo mfite, uzankingize ntazagira umuntu umenya ko mba mu ishyamba. Nicyo cyatumye nkora indirimbo yitwa ngo nkingiriza Imana ntibambone. Nkurikizaho indirimbo yitwa urufunguzo, nayo ndaririmbaho gato kugira ngo abantu bagende babisobanukirwa. Ubwo twari muri Egiputa dukoreshwa uburetwa na n'uwo twabibwira na n'uwatugirira impuhwe, iyo baza kurubona tuba twari bagiranye. Imana yabimye urufunguzo rw'ubuzima bwacu, iyo baza kurubona tuba twari bagiranye. Ndashimira Imana ko yatwimanye turi mu ishyamba, ntabwo twigeze tugwa mu ishyamba nk'uko benshi babyifuzaga, nk'uko Satani n'abamukorera babishakaga. Bibutse ko abantu bavuga ngo tuba twavuze ku bantu, ntabwo Satani akoresha amabuye. Satani aca mu bantu, umuntu akakuremera ubuzima bubi atari bwo Imana aguteguriye. Mu by'ukuri ubuzima mbubamo gutyo, nkora indirimbo, nabwo kugira ngo njye muri studio biba ikibazo. Umukecuru umwe turahura arambwira ngo mfite ikibazo cy'umurima banze kugura, tiwusengere nugurwa nzakugurira fanta. N'umukecuru wa hehe? N'umukecuru w'Igatunga. Muri nta kintu dupfana na kimwe. Niwo muri Ndoba, abazi Ndoba aratabahumva, hamwe umujyi wa Kigali ushinzwe kujyana imyanda. Umurima narawusengeye pe, Imana inkoresha iby'ubutwari, wa murima barawugura 580,000, wa mukecuru 440,000 ngo nguriye fanta. Bitewe n'uko nari mfite inyota yo kuririmba, ntiyitaye ngo muri studio ngo indirimbo ikorera ngahe. Nagiye mbwira producer ndamwinginga ati sinza yikorera, ariko ngirira umuntu akaririmba kamwe ndebe ko nanjye nabo muhanzi. Yarabikoze mbere imfura anyakaririmbe 20 bya fanta gusa, kuko nasaga nabi 100%. Indirimbo arayikora, akora nkingiriza mana ntibambone, andara yandikira njya kuyaguramo imyenda kuko nta hantu mfiteho kuba. Hanyuma ngeze amahirwe indirimbo irazijya kuri teri, abantu bayiyumvamo barayikunda, ntangira kujya kuririmba. Iyo ndirimbo nkingiriza ibyari izindi zijya muri esheshatu, izo zo zabanjije gusohoka, ariko hari n'izindi zitari zabonerwa ubwishyu esheshatu, ntabwo zabonerwa ubwishyu, ziri muri studio. Iyo ngeze aha ngaha ndababara, kuba nta byaha byinshi navuga umuntu afite biruta iby'abandi, niko nabivuga. N'ubuzima urimo bukaba bukugoye, ufite n'ubwenge utekereza, ufite n'amaboko yo gukora, ariko ubuzima bukarushaho kukubabaza. Nongere nisabira abantu bagira umutima wa kimuntu, umutima wo gufasha. Tugarika ku bana baba ku muhanda, muntu unkurikiranye ufite umutima wa kimuntu, niba njyewe uyu munsi none utabasha kumfasha, ariko ukaba wabona umwana uri ku muhanda bano twita ngo ni mayobobo, uzamugirire mu mufashe, ntabwo uzi icyazavamo ejo hazaza. Mama mbyambwiye ko atambya yantoraguye, ariko umunsi wa none ndimo umuntu w'umumaro, nubwiya ubuzima burushaho kungora. Hirya y'ubu buzima impundu zizavuga. Tuve kuri izo ndirimbo, tuve ku ndirimbo
zirakozwe izo ngizo zirasohotse nibyo ndaziririmba Imana yanshyigikira nza kubonamo amafaranga yo kuba nakora ubukwe. Maze gukora ubukwe nabwo ntago ari ibintu byari byoroshye. Mu bukwe bwanjye nasohoye invitation 300 nkwererwa n'abantu 11 kandi abantu bambwira ngo barankunda. Ibi ndabivuga ntabivuga abantu bajye bamenya kure. Muri invitation 300 nkatwererwamo n'abantu 11 havuyemo 54,000 kandi ubukwe bukeneye 1,500,000. Ndashimira Imana ko itajya buri kwigenza yarabukoze buraba pana n'umudamu. Ubukwe burarangira, bumaze kurangira COVID ibiraje. Hanyuma waje kurimba fata inkoni ryawe. Fata inkoni dusubiye inyuma kuri fata inkoni. Fata inkoni nayo naririmbye bansohoye mu nzu. Najya mutubwira ibyayo nayo. Yego. Bano mudukurikiranye nabwo kuya musobanukirwe fata inkoni nayo ikoze bansohoye mu nzu. Nabaga ahitwa mu makahwa. Wabanaga n'umugore? Oya, naribanaga. Yego, na nkiri umusore. Nabaga mu nzu 3,000. Hari abantu bavuga ngo ntago ibaho. Zibaho. Zirahari. Ubwo ni hamwe ushyira umutwe amaguru akiyeranja. Nubwo nsetse ndababaye. Ndababaye bana mudukurikiranye. Indirimbo njya kuyikora nararaga ku matafari. Aya ya rukarakara nayaryamyeho imyaka 3. Nabanaga n'undi muhungu witwa Nyandwi. Nawe nabona kino kiganiraza atabyibuka. Nabwo ndeba kuntu inzu nyishyira 300,000 nkaba maze amezi 6 narabuze ubwishyu bwa nyirinzu. Kwihangana biramunanira. Ariho hahandi nababwiye ngo twabaga ishiro. Bigarutse mucho nyinshi kugira ngo ishiro aho ndagira ngo hasobanure abantu ishiro ni hehe. Ishiro ni hano ku gisozi mu ishyamba rihari. Uri karuruma uhita ubona ishyamba riri hakurya niho ishiro. Muri iryo shyamba. Muri iryo shyamba naho nabayemo amezi 6. Mvuye muri iyo nzu banyirukanye n'abuze ubukode. Naho ndyamye mbona igitabo kije imbere yanjye cyanditsemo inkuru za Yosefu. Nta Bibiliya nari mfite. Ndasoma mu iyerekwa ndeba kuri Imana yabonye na Yosefu, mbona kuntu yabanye na Mose, mbona kuntu Mose yari agomere Egiputa Faraha mutuze. Ndavatereka ndirimbe niko kuririmba ngo fata inkoni nkwereka ibindushya. Impamvu navuga ngo Imana ifata inkoni kwa Faraho nta zindi imbaraga zakozeyo, hakoze inkoni. Mu buzima bwa buri munsi hari ibintu biturushya byanga kumva amasengesho, ariko inkoni y'Imana iyo Imana yifashe bibasha kuyumva. Faraho yanze kumva ijwi, yanga kumva urutoki, yanga kumva ikiganza, yanga kumva na bya bihano Imana yamuhaye. Ariko bageze ku nyanja inkoni arayumva. Nawe nkurikiranye Imana ifata inkoni kubikurushya, kubikugoye, kubikuriza, kubikubuza amahoro byose Imana igufatira inkoni bizagenda neza. Nawe wayituribiraho gatoya. Iyabanye natwe muri Egiputa ingabo za Farawo zituri inyuma ikaturinda gukorwa n'isoni na biriya badutega ntibizadufata kuko Imana idukunda tuzabisimbuka. Fata inkoni nkwereka ibindushya. Nuko indirimbo nayikoze. Tugarutse ku buzima bw'urugo, korona ibiraje, ibiterane birahagarara. Ubundi ukuri iki muzima busanzwe usibye kuririmba? Mu buzima busanzwe nkora ubuyede. Ku bantu hari abantu batazi umuyede cyari cyo. Umuyede ni wa muntu uhereza umufundi ari kubaka. Watubwira noneho amateka yawe ku kazi k'ubuyede byo bimeze bite, bya amakuru yawe byo bimeze gute? Nako ntago nkigakora. Kubera ko mfite imvune naje kujya mu buyede, hanyuma igikwa kiza guhanuka
nkubita hasi urutugu hanyuma mara amezi atandatu nabwo nicaye igikanu cyaravunitse kugira ngo abantu bajye babyumva ari igihe abantu bajya ngo barabeshya nabwo muri ayo mezi atandatu natunzwe n'umudamu witwa Ishimwe nawe aba ku makawa yego Ishimwe yafatanyije n'indi witwa Mukesha Imana bakajya bangaburira mba iwabo maje gukira nabwo aramategenda ujya kwihigira niko isimeze ubwo abantu bari bazi yuko nyikoro buyede cyangwa se abantu bancaho yenda ndi nko mu rugo ntago buyede nkibukora ku kibazo cy'imvune ibintu biremere byose nago mbiterura ukuboko kurangira kugahaguka gasanga nsubiye kwa muganga gufata imiti kandi nakabanjije kuba nabyirinda kugira ngo hatajye n'ibindi byangirika niko mwese bigenda ku buzima bw'urugo nakoze bukwe covid ibiraje ibitara nibihagaze n'ubiyede buhagaze ku muntu ufite akazi n'utagafite gahunda yari guma mu rugo amafaranga yose nari mfite y'ubwizigame yaradushiranye no ku bantu bakoze amastoke y'imiceri mwese byageze aho bibashirana murabizi neza twongeye tugarika inyuma ni ukuri ndababaye nyamuneka abantu mufite umutima umuntu ari inkunga mumfashe kuko kuhamagara mbabwira ngo hari uwapfuye cyangwa bakabatangaza bavuga ngo napfuye mukarira ntago ari byo bizerekana yuko urukundo ruhari hoya mumfashe nkiriho basha kuzunguza ubuzima nyuma yabona ubuzima bubi nzabaha indirimbo nziza tuzatarame Imana ihabwe icyubahiro kandi ndabizi muzabikora muri abantu beza koronije nabaga mu nzu y'ibihumbi 35 nari mfite salon nk'abandi nari mfite akabati nk'abandi ibyo byose byaragiye madamu yaratwite ubuzima buratunanira njya gucuruza ibisheke njya kubyikora nkajya njya kubirangura ahantu yitwa Mukarambo abantu bazi Mukarambo barahumva cyangwa se muzahagera nabwo ibisheke ntibabigure kugeraho twigeze kujya ibisheke iminsi itatu madamu atwite hanyuma nari nzi ko madamu azavuka umwana azavukana imikebyo ku gahanga kunumisha ababyeyi babivuga ngo uyu muntu ari ibisheke cyane ngo umwana avukane imikebyo ndashima Imana ko umwana atavukanye imikebyo madamu aba muri ubwo buzima kugeza aho yegereje kubyara madamu ari hafi kubyara aza kugira ikibazo mukomeje kubona kitangazamakuru none uyu munsi biragarutse agira ikibazo cyo kuvira kunda inda yiviraho kandi murabizi ko umuntu aviriye kunda ibishaka kuvamo inda ntago yigeze ivamo madamu agira habyara kuva nabwo birakomeza ngira ngo ni ibintu bisanzwe abantu muri kushidikanya yuko imbaraga z'abarozi zitabaho zibaho zirahari niba ushaka kubimenya neza uzatari namwe uze kuri teri mbikwibwirira imbone nkubone hari ibyo tutavuga kubera itangazamakuru kambivuga gutyo ngo ku bantu babandika muri comment ngo tureke ngo kujya mu bapfumo ntago mbajyamo ndo mu Kristo hari n'ahandi hantu nabonye muri comment reka nako nkasobanureho n'ahandi hantu nabonye muri comment bavuga ko ngo turekane n'abapfumu hanyuma tujye mu masengesho ntabwo nagiye mu bapfumu ahubwo n'umuvuzi wa gakondo nabajije bite kibazo madame afite arambwira ngo umugore wawe yakira ahubwo ikibazo na amikoro ufite nkuko abimbwiye pe nta amikoro mfite yenda kameramana araza kudufasha zikubibereka araza kubereka naho mba n'ubuzima butari bwiza na hato hanyuma madame kuva byaye agiye kwa muganga kane na n'uyu munsi utuvugana ibinini aracyabifite bantu muvati musubize kwa muganga ubu bishidikanya azaze mwereka ibinini birahari si ngombwa kugiyekana hano muri kamera ariko uzaze mbikwereke hanyuma madamu avu kwezi kwa mbere ukwezi kwa kabiri kugiye gushira madamu akiva wakibaza ngo ava gute rero niho nshaka kubasobanurira nk'uyu munsi ashobora kuva ejo ntave n'ejo bundi bwaho nabwo akava kandi icyo gihe ahita acika intege ku rwego utabyumva
kubyo nahajyamye atahabyuka ahubwo bimusaba kuba bamuterura nkuko mwabibonye ku itangazamakuru. Ubwo rero nibwo buzima ndabasabye, ubuzima mbayemo ntago ari bwiza nato, ntago bunshimishije, nawe nkuri kinyi ntago bwagushimisha, ndagusabye ngo mfashe, ndakwinginze nongeye kubivuga ngo ndagusabye udutere inkunga, udufata amaboko, ubuzima bujye buhinduka bikaba bwiza, ntago ariko buzahora. Yes, bakunzi bacu rero nkuko mbibona turi kumwe n'umuryango wa Mwizerwa Jean Baptiste, turi kumwe kandi na madamu we ari nawe ufite ikibazo nkuko umugabo we yaramaze kubitubwira. Sina nitwa Mujaweza Valentine. Ndi umudamu w'uyu mugabo Mwizerwa. Kwa muganga bakubwiye ko ikibazo wari ufite ari ikihe? Kwa muganga gusa naragendaga nkabwira ikibazo mfite bakanyandikira imiti. Imiti bakayima bakambwira ati genda ugende unywe iyo miti urebe ko hari ikizatanga. Imiti nkaza nkayunywa. Hanyuma indwara ntabwo bakubwiye iyo ari yo? Oya, na indwara yo kuko nari nababwiye ko ari ikibazo cyo kuva nyine maze igihe mva igihe kinini, niko nari nababwiye. Barambwira ati rero genda ugerageze urebe iyo miti tuguhaye ugende uyinywe turebe ko hari ikizamara. Wavuye igihe kingana iki? Ina guhera n'umwitu n'umwana natangiriye kuva kuri uno mwana imutwite wa mezi yarabaye atatu. Ni nk'ubuhe bufasha wowe wumva wahabwa bya bijyanye n'uburwayi bwawe cyangwa se mu buzima busanzwe? Ubundi ukora iki nk'umuryango? Ni akazi mfite nako, gusa ko icyo numva nk'abantu bamfasha ubushobozi bwo nabwo, kuko umutware wanjye yakoresheje iyo bwabaga yakubise hirya no hino ashaka yuko nakira, ubushobozi buramushirana. Ubaho tugeze ubu ngubu ubushobozi nabwo urabona icyo. Ubu ndi kuvuga ni nk'ubu ngubu mbonye nk'abantu cyangwa se nk'umuntu wane wadutera inkunga akadufasha, wenda akagira amafaranga yatwohereza umuntu akaba yabona izo mbuto akabona icyo kurya, umuntu akagenda wenda akabona ko yagarura amaraso. Ushatse kuvuga ko nawe utarabona imbaraga kandi utari wakira neza kugira ngo wenda ube wabasha kujya gukora ibiraka? Yego, ntago ndakira neza kuko hari n'igihe kigera isereri kamfata simbe nagira icyo nkora, naba ndi mu rugo njyenyine nkaryama umutware yaba hari aho yagiye yaza agasanga ntacyakozwe. Hanyuma icyumweru gishobora gushira utongeye kugira cya kibazo? Icyumweru ntabwo cyashira kuko hari igihe biza nka gutyo njya kubona nkabona isereri aramfashe nkazengerera nkaba nakikubita hansi, hari igihe biza nka gatatu mu cyumweru. Nka gatatu mu cyumweru iyo bije ugira isereri ukitura hasi? Nkaba nakitura hasi iyo, ariko hari igihe wenda mba ndi iruhande rw'urukuta rw'inzu najya kwitura nkamanza nkahagararaho nk'umunota nkahagarara, ni ukubundi rero nkabona gutora akabaraga. None ndagira ngo mutubwire Mwizerwa, iyo murebye mubona biterwa n'iki iki kibazo kwa muganga ntabwo atubwiye ikibazo bamubwiye, mwebwe mubibona mute? No kuvuga ngo ibi byose byakozwe n'imbaraga mbi, n'abantu baba barabikoze kugira ngo bababaze umuntu bamuhangayikishe kugira ngo mbese bamutere stress muri make. N'abantu baba barabikoze ibi ngibi ntabwo ari uburwayi bwe busanzwe. N'abantu bibwira yuko ari ikibazo kindi afite kubera kubyara ntabwo ari cyo. None kuvuga ngo ntabwo ari cyo kandi atubwira ko imiti kwa muganga bamuha imworohereza? Kumworohereza avuga ni kwa kundi agenda yenda agarura uturaso, kuko n'ibinini bamuhaye biri hariya ni bimwe bituma umubyeyi agarura amaraso. Nibyo arimo kuvuga, nta koroherezwa kundi kuko nabyo atabibona ahubwo aba yarumye nk'urukwida. Akaba yaduha nk'umuceri cyangwa se nk'ikiro cy'ubugari, byaba byabuze nyine ubwo ni ukuboroka nabwirirwa. Yego, tugana ku musozo ndagira ngo mutubwire
niki mwumva kiri ku mutima wanyu tutagenda mutatubwiye cyangwa se mutabwiye abakunzi ba Hembura TV? Icyo navuga nuko icyo nsaba abantu kihutirwa kingenze nuko badutera inkunga tukava mu buzima turimo tukabona ibyo kurya tukije kode bw'abandi tukabona n'imikorere. Ikindi nuko abantu bibaza ngo ku burwayi bwa madamu ko kukinumva ko ari amarozi bibishidikanyaho uzi ko abishidikanyaho azaze ngiyewe mu amakoro neza nabivugiye ku itangaza makuru. Yego, urakoze cyane madame. Niki wowe wumva kiri ku mutima wawe tutagenda utabwiye abantu badukurikiye? Gusa ko icyo nababwira nuko badufasha katuba hafi kuko ubuzima turimo nago bworoshye bose batuba hafi bakadufasha umuntu akabona icyo gukora cyangwa se nanjye nkakira nkareba ko nabona igikoma cyangwa se izo mbuto umuntu agashyira twazakira no kubundi rero umuntu agashaka n'icyo gukora. Murakoze cyane kandi mwakoze kugiganira mwaduhaye. Yego.